Mugaragu tugwaye ikaze kuri igihe sport umukino wa Peru urarangiye igitego kimwe ku busa byagoranye navuga ko imitima yari yanahagaze muri stade byagaragaraga ni umukino wewe wabonye Oze urakoze cyane navuga ko ni umukino na mbere yuko uba kuri urupapuro wa navuga ko ari umukino rukomeye kwera ko unakurikije no mu mino mu myaka iheruka urizo na mukozi wa sport FC no mateka yuko ari mu makipe yahagaritse ekipe ya APR ubwo ya rifite igihe kinini yamaze igihe kinini idatsindwa mukora yabigizemo uruhare so navuga ko rero mukura unakurikije nuko yari hagaze muri no sezo mu mikino igera kuri 5 maze gutambuka ni ekipe yakomeje kwerekana ko ari ekipe nziza byatumaga rero uno mukino na mbere yo kuba ubari umukino ukomeye mu kibuga rero navuga ko twabonyemo umukino urimo guhanga ndetse by'umwihariko navuga ko twabonye abatoza by'umwihariko rw'ikipe ya Mukura Sport umutoza navuga w'umutakitisiye ubasha kumanaje nk'ice cya mbere ikipe ya APR nk'ikipe ifite izina nk'ikipe igifite onawe navuga nk'umujinye ikuye muri CAF Champions League ni ikipe iri kuri icyo gitutu cyo gushaka ayo manota byanze kunze agomba kuza mu kibuga imbere ikipe ya Mukura Sport ari ikipe ihabwa amahirwe ndetse inatangira kuri guhejuru kuri famiye Rot Freche cya minota 15 ya mbere yabaye nk'ubasha kumanajinga icyo gitutu akikuraho hanyuma mu gice cya kabiri agenda akora cyane cyane noneho ramplasoma ziri tactique zatumye mu gice cya kabiri navuga ko ikipe ya Mukura Sport yabonye occasion nyinshi ariko iza kurangira izina kuru ariyo APR mu masegonda nyuma aho defense aho muzamu bagombaga gufata ikemezo cyangwa se no kwikura mu bibazo byanze kipepere basha kubona igitego ariko navuga ko ari umukino urukomeye ku mpande zombi ntabwo twaba ikipe imenasa indi kurutindi ariko navuga ko ari umukino warimo guhangana ndetse urimo imbaraga nyinshi cyane cyane mu kibuga hagati mbere yaho hari yavujwe ibintu byinshi igitutu ari cyinshi ku mutoza Froje wa APR bamwe banavuga ko iyi match ashobora kuba yanayitezwe we noneho n'abafana bamusabira no kwirukanwa ubu ngubu noneho twavuga ko Froje ubu ngubu bagiye muri situation imeze iti bo ntabwo stili ntabwo igitutu kiramuvuga kora ko ni navuga ko ahubwo yaje mu bihe navuga ko bitandukanye n'iby'abandi batoza umwaka wa mbere ujuru mutoza aribwo ikipe igarutse kuri politique yo gukoresha abanyamahanga nyuma y'imyaka igera kuri 11 icyo kintu cyuko hagarutse abanyamahanga ubwabyo cyari igitutu byari vuze ko performance igomba kuba nziza kuruta yari isanzwe ikipe yari maze imyaka initwara ibikombe bya championnat byose ikurikiranye nta yindi kipe icamo abona abakiri b'abanyarwanda babikoraga hajemo abanyamahanga kuzamo ko abanyamahanga yaravuze ko uwo mutoza nabo bakinnyi banasanze n'ikipe yari nziza twaraga ibikombe bine yagomba kugira umusaruro mwiza uri hejuru bavuyemo uko bavuyemo muri CAF Champions League twese turabizi nabwo ngo mako umuntu yongera kubisubiramo ibyo rero navuga ko ubwabyo ni igitutu icyo kintu cyuko ari umwaka wa mbere urimo abanyamahanga kuva muri CAF Champions League utsinda ibitego bitandatu ubwabyo byari igitutu gutsinda muri CAF Sport rero uvuga ngo ubu ngubu amanota ekipe egize siri ntabwo irayobora ntabwo irashyiramo intera turacyari ku mukuri 26 ntabwo irashyiramo intera nini hagati y'andi ma ekipe so navuga ko rero siri ntabwo igitutu cye kirakiraho kiramuvuga kuko aracyafite urundi rugendo no kugira ngo akonvenke kubera iki uvuga ngo still nubwo atsinze mu Capital Sport ariko kwarinya abakinnyi be 11 babanzamo nubwo ntabwo aragira 11 babanzamo equipe type hanyuma kugira abo 11 ubahora bahindagurika uburyo bwe bw'imisimburize buri critical nubwo ngo abantu babushizikanyo ndetse wanareba n'uburyo bwo gusimuza kesha simbuza poste par poste ariko zara passement twita ziri tactique zituma umutoza nkuko wabonye afamye mu cyo cya kabiri zara passement ziri tactique yakoresheje zatumye nibura mu Capital Sport igira ikere yabonye mu occasion mesha abonye shot on target zigira kuresha tumuza mu pavere nzira yakuyemo ibyo ni zara passement ziri tactique so iki kino cy'abakiko tubuta FC bakiri 11 babanzamo buryo bwo gusimbuza nabwo abantu bakaba bakibishidikanyaho ibyo bwabyo still birakomeza kumushyira ku gitutu na wa ufana n'ubundi nubwo yatsinze mu Capital Sport uko bose batashye birutse avuga bati igitego kimeze ku masegonda nyuma imitima yendaga kuturya still icyo gitutu kiracyahari ku bafana n'ubwo bazakomeza kumusaba iyo ntsinzi ndetse no kugira ngo ashe gukomveka kandi nawe mu kibuga ku kibuga urabona ko APR ntabwo ari ya kipe ivuga ngo irakina niburi kerera umupira igakora ibintu ukabona ko animation za system zikorwa neza ndetse na finishing ikipe ya APR cyari cyose so navuga ko rero ibyo byose biragenda bigahura still bikagaruka ku mutoza Froje bikimushyira ku gitutu abanyamakuru twe twicanye bavugaga ko ngashobora kuba yarasomye comment z'abantu ku mbuga nkoranyambaga aho bagiye kubona bakabona pama banjemo ndi kumana Dani ku nshuro ya mbere ajemo na ba Claude bagiye batandukanye twavuga ko ari icyo kintu wenda nawe hari pressure yaturutse hanze
yamushyiragamo cyangwa kwari ukugerageza none no gusubicenga ko yabonaga abandi bishobora kuba biri kwanga. Bo Oze ni sizi ni waro waragiye usoma amateka ya Froje ndetse n'umutoza umwungirije naho bagiye babana hose. Akenshi umutoza wungirije niwe wakundaga kugenda umufasha cyane cyane kwakinnye babene igihugu. Ikindi kuri Christian Froje arukunuwe areba n'umukinnyi atarana kubona igihe kinini ukurikije bwo nibyo umuntu agenda gasoma amaritika yagendaga mwandiko bagiye atoza hose guko n'icyo abanyamakuru tubereho. Harukuna areba n'umukinnyi atarana kubona igihe kinini we ntabwo kwiyumva mutayara akaba arakwicaje. Atari ikibazo cyuko performing nabe and discipline ibiki byo ibi byose akaba arakwicaje. So n'umwe ngo rero ibyo bintu ibyo abafana ashaka kuba arabisomye ariko ku makuru hari nuko nubundi nabyo byaragiye bigera no muri committee nabwo ubwo baramubwira ati gerageza. Kuko nuvuga ngo niba utarabona abo 11 bahoraho ngo natwe tube tubizi ko ufite 11 natwe twiyakire tukabona ko ari beza abandi bo bazajya bashaka umwanya wabo nabo bandi nko gukomeza uko reyo rotation harimo amazina utaraha umwanya kugira ngo nibura abantu tubashe natwe kuyungura tumenye niba arabakinnyi beza cyangwa atarabakinnyi beza kuko urumva abenshi n'abakinnyi bashyashya. So urumva ngo rero ako kantu kaboko ka komite nako kajemo kuko nabyo ibyo bitekerezo by'abafana ashobora kubona yarabisomye ariko byageze none byageze no ku buyobozi kuko bizi ko ubuyobozi no mu gutangira k'umwaka bavuze ko abafana nabo barabumva umva ibitekerezo byabo bazajya bagira umwanya wo kuganira nabo ndetse na chairman nabo yafashe abayobozi ba Mfani Club nabo baricara baraganira. So urumva ko rero ibyo bitekerezo ashobora kuba yarabisomye ariko harimo nako kaboko ko ka komite nako kamusabye ko niba ari gukora rotation atari ya 11 equipe type agomba no kugerageza harimo n'andi mazina yagomba kuba yagerageza. So urumva ko rero icyo kintu cyo kuba uno musapamu yabanjemo Daniel kinye match ya mbere ndetse akaza no kwibanzamo harimo nako kantu katushe kiki ka komite kandi urumva nk'umutoza umuntu avuga ati niba nabakoresha no batanye kumbwira bati bansaba ibi ngibi rekananye begerageze bashe kuba nabikora ariko iki still iyo izo rotation arimo arakora iyo ugeze kuri Jurune nibyo na equipe nshyashya mutoza mushyashya filosofi ibari nshya abakinnyi usanze ushobora gusanga aba mutoza ruhari imbere filosofi zari zihari abo wowe izo wazanye bizabagora implementation ya izagora ari no mpamvu kugeza kuri Jurune yangaha atarabona equipe type ariko iki kintu cyo guhora ahindaguranya abakinnyi nuba ngo umusaruro bigorana ko uboneka iyo utarabona equipe type iyo kiri gushakisha abakinnyi 11 babanzamo nuvuga ngo abo muri axe uno munsi Benjamin akinanye na Prince bari bamaze imikino ibiri baticara harimo hakina Clement ndetse harimo hakina na Yunus. So nuvuga ko icyo kintu cy'uko bakinnyi batagira icyo kintu cya automatisme nuvuga ngo automatisme niyo ifasha ekipe kuko yitwa ekipe nabwo ari umukinnyi umwe. Nuvuga ngo rero yari ekipe abantu bahuriza hamwe imbaraga zabo ubwenge bwabo ubushobozi bwabo harimo ubushobozi bwabo umutoza akabafasha kubikoramo ikintu kimwe kiza kubyara umusaruro kugira ngo icyo kizabe kimwe uzagira identite y'umukino nuko hazamo icyo kintu cyitwa automatisme nuko umenyerana. Nuvuga ngo uzenzi muvoma ziwe nzi weakness ziwe niba turi gukinana nge ahantu mu defender ni niyo tugeze ku 35 oze umwuka wamaze kugabanuka niki kintu namufasha. So ibyo rero bizamukira ko automatisme rero ntiyaza abakinnyi utarabona still uko kuna ko bakomeza yenda gukora rotation nizo zimwe na zimwe bakoze abafana bazivuze komite wende kaba yazikomojeho still izo rotation arimo arakora zizakomeza kugenda niho ikipe izakomeza itaragoringa kubera ko uko kuno abarebyo no mukino ntabwo ikipe ya perigeze navuga ko yarushije je ekipe ya Mukura Sport uko mu kibuga hagati ubwa mu gice cya kabiri Mukura Victory Sport yarayirushije bugese warayibonye mu gice cya kabiri kuri ekipe ya Musanze nawe warayibonye mu gice cya kabiri aho hose ni match ndi kukubwira ziri lokale z'imbere mu gihugu tureke izo hanze kandi no amakipe yose yo mu ntara tatu bavuga atari amakipe barimo barirukankana ku gikombe ya makipe navuga ko ari muri mido niyo amakipe yose rero buri gihe mu gice cya kabiri abatoza tactical baza bakarusha Christian Froje gusoma umukino ku gice cya mbere buri gihe bamuharidi nk'ikipe y'izina akayobora mu gice cya kabiri kuko abatoza bamaze gusoma uburyo bw'imikino nagiye mu approach yazanye barahindura izo nizo za tactical nabwiraga Aida tactical abatoza bagasimbura kuri Ramprasoma cyangwa no kuza guhindura imyanya no buryo bwuza bw'imikinire ni igice cya kabiri buri gihe kipe APR bamenase ibyo rero buri gihe biza uvuga ngo ni ikipe cy'icambere abakinnyi bose barimo bagira bagifite fresh physique ariko hantu nakwita nka automatisme buri muntu abamaze kumenya weakness n'imbaraga z'umuntu hantu zigarukira kuryo azagufasha iyo koze rotation aho abakinnyi buri gihe bora bahindagurika nicyo kintu cyo automatisme ntabwo kiza uko rero kitaza ukomeza wagera imbere siri ni ku ikipe izakomeza kugenda gute isaragoringa ikanashyira n'igitutu kikajya ku mutoza. Murakoze cyane Woze. Sawa.